Isaha ya saa 10 z'umugoroba, umunyamakuru wa Afrimax TV aragaragara bamuhetse mu mugongo yambuka umugezi. Niyo nzira ya bugufi yabonye kugira ngo agere vuba aho yari agiye. Mu kanya katarambiranye nibwo yahingutse hafi y'urugo rw'umusaza Kingenevena, bivugwa ko yashoboye gufata umujura akoresheje imbaraga zitari iz'amaboko, benshi bita uruhereko. Kugira ngo tugere mu rugo iwe byasabye imbaraga no guca mu cyanzu tugira ngo turebe ko twamugwa gitumo wenda ari gukora bumwe muri ubu bufindo bwe, nubwo bitaduhiriye kuko yahise atubonera kure maze ahita aza tubaza abo turi bo. Muzehe mutubabarire rwose, mutubabarire duciye mu cyanzu, ariko rwose mu cyanzu n'umuntu nta mugabo unyura mu cyanzu, mu cyanzu hanyura umuntu udafite uko yigira. Imfana buzungu mukomere. Yego, havana umuntu w'icyanzu imfana buzungu utarigeze arahunga bamutisha mu cyanzu. Ni ngo tubaye imfana imfana buzungu, imfana buzungu, imfana buzungu, imfana buzunwa. Kuko munyuze mu cyanzu cyane cyane nk'umuservateri utararongoye bamugiraga intuza, bamucishaga mu cyanzu, bagiye nko kumushyingura cyangwa bagiye no kumushyingura bakamugira n'ishoka kugira ngo batazabatera. Yampaye muze mutwihanganira duciye mu cyanzu wa mugari, ariko nuko twarimo dutambuka ndavuga nti reka tunyure hano wenda turebe. Hari amakuru batubwiye ko ngo hari umujura ngo wigeze aza kwiba aha ngaha, ngo afatwa ku gitoki, ku buryo ntambutse ndi kuvuga nti reka tubanze turebe n'icyo gitoki ahantu kiri, wakiboneze ko bagiciye. Ariko sinari nzi ko uri hafi aha ngaha, mutubabarire. Nta cyaha rwose ubwo munyiseguyeho. Burya rero kuvugana ni ugusabana. Yego rata, nuko ntugasaze. Noneho rero mudukundire twicare n'ubundi nubwo tunyuze, kandi murakoze kutubabarira. Ni karibu, reka twicare hariya, hanyuma tubiganire. Nyuma yo kwibwirana yaduhaye umwanya turaganira, tubwira byinshi kuri izo mbaraga akoresha n'igihe azikoresha. Inshuti bakunzi ba Afrimax TV, reka nongere mbasuhuze kandi mbahe ikaze kuri aya makuru. Nizeye ko hirya no hino aho muri mudukurikiye mumerewe neza cyane. Niba bitameze neza mwihangane, uyu munsi hari igihe byanga ejo bikemera. Iyo tugifite uyu mwuka duhumeka byose birashoboka. Nguhaye ikaze rero, nitwa Innocent Valentin Muhirwa, wowe witwa nde? Urakoze cyane. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi katoroshye, ariko tugomba kugakora, imbaraga turi nazo kandi n'ibitekerezo birahari. Afrimax TV tubagerera hirya no hino tukaganira n'abantu batandukanye mu buzima butandukanye kandi hirya no hino, ntabwo ari mu Rwanda gusa, no hirya y'u Rwanda no hanze y'u Rwanda tugerayo. Uyu munsi turi kumwe n'umusaza aha ngaha, hari abamubonye cyangwa se hari n'abamwumvise ibitangaza yakoze byo gufata umujura waje kumwiba igitoki, agafata icyo gitoki umujura rwose akumiraho burundu kugeza umusaza ari umwikuriyeho. Byaduteye amatsiko cyane bituma dushaka kumenya aho atuye, nubwo bitari byoroshye kugira ngo tuhagere, ariko ku bw'amahirwe turamubonye. Turagira rero ngo tuganire nawe atubwire byinshi, atubwire mu by'ukuri niba ibyo bintu ari we wabikoze, kugira ngo na wa wundi ushobora kuba yemera ko bidashoboka abone ko koko bishoboka. Ngo ikaze nanone muze, muraho neza? Mukomere cyane. Muraho n'amahoro. Ubwo ko mwaze mwadutunguye mutuzaniye iki? Ni amatsiko atumye tugera aha ngaha. Niyo mpamvu rero twifuje ko twaganira kugira ngo mutubwire. Twumvise amakuru hirya no hino ku bitangazamakuru bitandukanye ko ngo mwafashe umujura. Mwafashe umujura ngo yaje kwiba igitoki aragifata cyumiraho. Mu by'ukuri ibyo bintu byarabaye, ni mwe mwabikoze cyangwa ni bya bindi byo kuryoshya inkuru? Oya, hageze abantu bafite itandukanizo benshi, ntabwo ari hageze umuntu umwe cyangwa babiri. Hari isoko n'uwo muntu ariho, hageze n'abanyamakuru ba TV1, hagira n'abapolisi n'abaturage bose bari bahari. Ntabwo ari inkuru mbarirano cyangwa se ngo ni ukugira ngo umuntu aryoshye umunega, ntabwo ari umunega, ni ibintu byabayeho. Uyu musaza Kingeneye Venant avuga ko yavutse mu mwaka w'1945. Ubu izi nsina zose tureba ni mu kwanjye, n'ahari hepfo n'ahari no mu kwanjye hepfo. Ariko ubutaka bwa hano bwera n'ibitoki rero byiza. Ubu nubwo urutoki rwo muri 83 izi rumaze igihe ne ntaranavuka. Nubwo muri 83 ntabwo abandi gutera urutoki rwa hano rwa. None se muze ko tubwiye ko uri mu karere ka Gakenke, waje kuzagera inahangaha ubu hano? Nageze nkora muzungu witwa Gapirari, ndi umusuderi, ndi mekanisiye, ndi menuzi. Reka da. Ubwo hari ryari? Muri 65 nibwo watuye ahangaha? Oya, nubwo nahageze muri Kigali. Mvuye muri artisanal 65. 65. Ubundi wa mugani nta nubwo wambwiye wavutse ryari? Muri 45. Wakaba yarakoresheje uyu muti kuko abajura bari bamurembeje ngo nta gitoki yari agisarura mu murima. Ibyo ngo nibyo byamuteye kujya gushaka uyu muti ufata abajura, awukura ahandi hantu ariko yirinze gutangaza ngo ni ibanga ry'akazi. Izo mbaraga zo kubikora muzikura hehe? Tuzikura mu bushobozi Imana yaduhaye. Ubu se ko wize amashuri, uko wize amashuri ukora kuri radiyo, undi ukora kuri radiyo ninde? Hari abenshi bicaye nawe wagize amahirwe, ni amahirwe nyine. Ukagira ubushobozi bwo kugira imbaraga ukazitegeka uti mugende murinde ahantu ahangaha, zikakumvira. Kuko bari bamaze iminsi banyiba. Navuga abashinzwe amarondo, abanyamarondo bati ntabwo ari twe tuzikwiye kumukimura amarondo, mukaka amafaranga y'abaturage kandi ibisambo bikiba, mukora iki kandi amafaranga abaturage bayatanga? Ngo ntabwo ari twe twiyanza gushaka amayeri no kugira ngo njye kureba umuntu wandengana bamaze kuntwara ibitoki 48 kandi byarimo amafaranga menshi. Ugomba kugenda njya ahantu barawuma ushyiramo kuko biza kuba byo. Umuti nta handi wagiye kuwuhahira, ntabwo ari wowe ubwawe wawo? Oya, nta handi nagiye kuwuzana. Aho hantu niba atari ibanga ni hehe? Ibanga rwose nahakubwira wajyayo? Nta kibazo hambwire. Ni mu Rwanda? Ni mu Rwanda. Mu kahe karere? Oya, ni akarere kakabaho, ni u Rwanda. Mu Rwanda nta karere kabaho, ni mu Rwanda koko. None se muzehe, uravuze ngo ni imbaraga Imana yabahaye. Izo mbaraga hari abandi bavuga ko ahubwo ari imbaraga zikorana n'imyuka mibi. Ye, ni imyuka mibi. None se Imana niyo itanga izo mbaraga z'imyuka? Oya, Imana niyo itanga imbaraga, itanga ubushakashatsi kugira ngo ukore ubwenge bwawe nawe uzabukoresha ubure. Ntabwo Imana itanga ubushakashatsi, wowe ubyikurira kugira ngo uri mweneze, uri umwana w'umuntu, kugira ngo uvumbure ubwenge. Kuko Imana yabashyize ku isi, turi mugenda mujya kuri iyi si muri uyu mushakashaki izabatunga. Ubwo ni ukuvuga ngo mwanyura mu nzira mbi cyangwa nziza zipfe kuba zibatunga muzinyuremo. Inzira nziza mbi ntabwo twazinyuramo, dushaka izadutunga tukabana n'abandi, ariko inzira nziza zo kugira ngo kanaka ngo ngere muhohotere ntabwo ari byiza. Urumva nk'uwo mujura nawe ni izindi nzira yari anyuzemo wenda ngo abone icyo kurya. Abone ngo abone icyo kurya, ariko ku ngufu atabisabye nyirabyo. Usabye naguha, ariko se utansabye naguhana, kandi ukaza kunyereka kuri umugabo. Uru rutoki rwose rutuzengurutse ahangaha ni urwawe, ni mu isambu yawe, nirwo bari bamaze iminsi bibamwe ibitoki. Bibamo ibitoki. Uravuga uti reka nze mbereke sha, kuko nari maze kuruha. Tumubajije niba uwo muti udashobora gufata abana, abuzukuru cyangwa bakazana be mu gihe baba bagize icyo basarura mu mirima yatakibahaye, yadusubije ko uwo muti udatoranya, ngo uwajyamo wese atabimusabye yahita afatwa. Hanyuma muze, Uwo muti baguhaye kuko utubwiye ko hari ahandi wagiye urawufata, ubu tuvuga ko uru rutoki rwawe rurinzwe kuva ubwo, cyangwa ko ubu ngubu umuntu ashobora kugenda n'ubundi akaba yaza kwiba nk'igitoki bikagenda nk'uko byagenze? Ntawe uhaheruka. Ariko tuvuge nk'ubu ngubu ni urugero, nijoro nk'umujura aje agarutse akavuga ati reka njye kwiba igitoki hariya, n'ubundi niko byagenda? Siko byagira, biterwa n'uko wawushyizemo. Uwo muti ukorana n'amasaha ku buryo wenda ku manywa bitakora, mu ijoro akaba ariho bikora? Igihe cyose. Ikibi ni ugukubaganira ikintu utasabye. Ubu turabona uri umusaza mukuru, ibyo byose ufite abana, abuzukuru, abakazana, abakwe se. Ubu nk'umukazana hariya avuze ati reka njye kwa sogokuru kwishakira igitoki ngaburira abana, akagica wenda atagisabye, kandi uwo muti wawushyizeho. Yakisabye se? Ndavuga mu gihe wenda hari igisambo kigira ibara se? Igisambo ni igisambo. Ni ukuvuga ngo n'uwo mukazana yahita yumiraho. None abashaka iki? Abashaka iki si igisambo se? Kibizira igisambo kiba gikorakora ibyo gitashatse. Muze ubu kuri uyu musozi bakimara kubona iyo nkuru y'ibyabaye, ubu ntibagufata nk'umuntu w'umurozi cyangwa ufite ibindi bimbaraga runaka bakorana? Ibyo babivuga byose baba babeshya. Ukuroga ni ukwica. Abandi batura umupfumu. Oya, nawe ubupfumu ni ukuragura impinga. Ni ubushakashatsi. Ubu se nta muntu uraza wumvise iyo nkuru ngo akubwira ati nanjye ko banjujubije wampaye kuri uwo muti? Ntabwo nawe ngo ube wamuhaho. Oya. Ntabwo ko byamukura bikasanga bimbarana n'ibingira nawe naze kuyishakira. None se iyo miti ni iyo kurinda ibisambo gusa cyangwa ni iyo kurinda utwawe ya myaka yawe? Wowe nyiri umurima se ugiyemo wabishyizemo ntibishobora kugufata? Hari ufata shebuja. Niko ugeramo bikavuga biti databuja yaje, ntabwo twara. Ntabwo bivuga, ni ibintu bitavuga bitakora. Izo mbaraga ni ubumaji mbese. Ni gukora umajistra. Uyu musaza Kingeneye Venant yakomeje avuga ko nubwo uyu muti we ukora utya ngo nta muntu ushobora kwica, ndetse ko ngo ntaho ahurira n'imyuka mibi, kuroga cyangwa guterekera, ngo kuko ari umukristo. Niba ari ibintu bishoboka watwereka nka wenda nka kimwe mu bitangaza ushobora kuba wakora ukavuga uti dore niba mubihakana dore gihamya ngiki. Ntabwo naba ntanga umugabo, biri mu maraso yanjye, ntabwo biri kugira ngo njye gutanga ubuhamya. Ntabwo ni mu rukiko. Ndabyumva. None muze ujya unyuzamo ukajya gusenga cyangwa uri hano mu mihango.